Urwanda ntabwo rufite ubushobozi bwo gushyira abantu muri lockdown. Kudatanga amafaranga y'agaciro atari itegeko, ariko abenshi babikora kugira ngo bigure. Ushobora kudatekereza ko baza kukubwira ariko ukavuga uti kugira ngo niyaboneshe leta imbone neza reka nishyira muri gahunda mbwire tubone ko kudushyira muri lockdown byanadusigiye n'isomo. Batafashemo amafaranga ngo bakuremo nka miliyoni 500 bashyizemo miliyari 100 bakuremo miliyoni 500 urumva nibarangiza bazihereze MTN, Tigo, Airtel bati noneho ya mafaranga abantu baherezanya mujye muyakura kuraye none ubwo tuvuga niba urwanda rwatakazaga miliyari ruvuga ruti twungutse natwe miliyoni 500 urumvishije byatwigiye gusaving saving kari ibintu byinshi twungukiyemo nubwo twavuga ngo wenda ibi ntago twari tubyiteze ariko navuga ko ari n'umwarimu mwiza. Iyi lockdown yabaye umwarimu mwiza kuri buri muntu wese yabakomeye abaturage bo rero icyo bagomba kumenya nuko uko dukomeza kugaragaza ubumenyi buke yamukubahiriza aya mabwiriza no kutumva neza abari ko mbivuga ni nako bikomeza kudukururira ibyago byo kutuzanira izindi ngaruka tuzabana nazigiye kiri imbere. Ni byiza ko rero abantu bakurikiza amabwiriza hanyuma leta nayo igakora ibyo ugomba gukorera abaturage bayo birimo gukwirakwiza ubwo butumwa. Nta muturage n'umwe wakubwira ko iyi lockdown yamugizeho ingaruka nziza. Najya kubashimira nshuti bakunze mu Mavu TV online, nizere ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane kandi mukomeje kuba mu ruhande rw'Imana kugira ngo mubashe kugira byinshi muyungukiraho. Hari abantu batemera Imana ariko nta nubwo ari n'igitangaza kuba umuntu ataba yemera ko umuntu kunateye ukuntu abayeho abayeho mu buryo butandukanye n'abandi bantu. So rero ni ukuvuga ngo umuntu imyemerere iyo ariyo yose ibyo yemera ariko ushobora kutemera Imana mu buryo bwo kujya gusenga ariko ukaba wemera amafaranga ukayafata nk'Imana. Buri muntu wese afite ikintu rero yagize Imana mu buzima bwe ku buryo gishobora kumubera Imana mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko ubugi ubwo ari bwo bwose nuko tuzi neza ko hari ikintu kitureberera kikanadushyiriraho uburyo yaba uburyo Imana yubatsemo ibintu ntawamenya uko byagenze, ariko abantu benshi bazagenda babidusobanura tugende turushaho kubimenya. Abantu bari hirya no hino mu mpande enye z'igihugu cyacu cy'u Rwanda turabashuje cyane kandi turabakunda. Hari abantu b'abagabo rwose turabibashimira kubera ko mwahisemo gukurikira umavu.com. Abantu rero bari mu mbibi cyangwa se urenze inkiko z'u Rwanda, ubwo twavuga nko mu majyepfo hari igihugu cy'u Burundi, mu majyaruguru hari Ubugande, mu burasirazuba hari Tanzania, mu burengerazuba hari Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Ibyo bihugu byose ni ibihugu bidukikije, harimo rero burya y'abantu abaturanyi babyarana abana basa. Tuzizera neza ko muri ibyo bihugu harimo abantu bavuga ikinyarwanda banacyumva, abo bose turabasuhuje. Ariko kandi n'ikoranabuhanga burya ryaroroshye, abantu bashobora no kubitranslatinga bakabyumva. Turabashimira cyane rero umusanzu wanyu muduteraho kugira ngo mukurikire ibiganiro byacu. Tukareba n'abari mu bihugu bya Afurika y'Epfo, tukareba abari mu migabane itandukanye muri Amerika, muri Canada, muri Australia, tukareba muri Asia, mu Bushinwa, za Singapore, tukareba mu bihugu bindi bitandukanye muri Asia cyangwa se mu bihugu by'i Burayi, mu Bufaransa, mu Bubiligi n'ibindi bihugu bitandukanye. Abantu benshi ntabwo ibihugu twabivuga ngo tubirondore, tuzi neza ko hari abantu benshi muri buri gihugu kigize uyu mubumbe dutuyeho w'isi, tujye tuzi neza ko hariyo ambasaderi wacu, hariyo umuntu uduhagarariye. Mwese rero turabasuhuje kandi tubahaye ikaze mu kiganiro cyacu. Tujye kuganira ikiganiro turebera hamwe iki lockdown ya gize nk'ingaruka cyangwa se igahunda yaguma mu rugo ibintu ingaruka yagize ku buzima bw'abantu batandukanye. Ni ikiganiro mpaka tubyumvikaneho neza. Ibintu ndavuga ntabwo ari uko ndabamyemera 100%, ndabivuga nyine nk'ikiganiro nka debate. Debate njyewe ngendi ku ruhande rwo gusupportinga uburyo cyangwa se bwo kuba mbogamiye ku ngaruka mbi n'impamvu itakagombye ahubwo kuba ibaho mu Rwanda. Ndi kumwe na mugenzi wanjye ni Reverend Pastor Fidel Ninzi, niwe tugiye kuganira Rwema rwose tugiye kuganira nawe, araba ari ku ruhande we rugaragaza ko gahunda yo kuguma mu rugo yari ikwiye mu gihugu ari na ngombwa, ubwo afite ibyo ari buze kuyishyigikirisha.
ni gahunda nyine yo kuganira nagira ngo mbere yuko dutangira ikiganiro manzu suhuze n'abadukurikiye hano kamera nyine akwerekezeho kamera hanyuma basuhuze rwose ya murakoze ndabaramukije inshuti z'umubavu TV bakunzi bacu inshuti zanje hari inshuti zidukurikiranye zigenda zivuga ko ibitekerezo byacu ari ngira kamaro turabashuhuje imana y'amahoro ibaho umugisha ndabashuhuje mu gihe mu kivandimwe kandi nk'umukozi w'Imana Yesu ashimwe kubemera Imana kubemera Yesu Kristo kandi namwe abayisilamu nshuti turabaramukije wasalamu aleko so byose turabizi ko bituzanira iyo bikozwe neza bizana gukuza izina ry'Imana yacu rero turabashuhuje reka dukomeze iki kiganiro turebe ko hari icyo twakwigiramo cyangwa se turebe ko hari icyo twakungukiramo Imana iguhe umugisha Theo urakoze kuduha ikaze mu byukuri mu minsi yashize mu mezi mu kwezi kwa gatatu mu kwezi kwa gatatu ku itariki 14 nibwo twatangiye gahunda ya kuguma mu rugo kuma mu rugo kubera ko mu Rwanda umubare w'abantu barwaye coronavirus wari utangiye kugenda wiyongera uzamuka icyo gihe rwose twabonaga ko icyorezo gahunda igiyeho kandi kigomba guhita gihagarara muri bwa budasa bw'abanyarwanda burya ni ko abanyarwanda tuvuga ngo ni ubudasa ariko rimwe na rimwe ngenya nkunda kuvuga ngo iyi mvugo hari bwo ikoreshwa nabi ugasanga abantu barabyitwaje banayikoreye mamanyanga hari abantu bayikoresha mamanyanga rwose imvugo tugiye twinjiyemo ikiganiro twababwiye ko ari debate ku ruhande rwanjye rero ntabwo iyo tariki navuga ngo nibwo igihugu cyari cyakoze amahano kudushyira muri lockdown kudushyira muri gahunda kuguma mu rugo kuri njyewe mbifata nk'amahano kubera ko icya mbere twayigiyemo ntibyahagarika ibyo twashakaga iyo ni fail ya mbere twarafailinze kandi abantu barahangayitse bari mu rugo mu guhangayika abantu yabahombeje ibintu byinshi noneho icyo mvuga ko ari amahano kudushyira muri lockdown nuko gahunda ahubwo itahagaze donc ntago byigize bikuraho ko corona yiyongera yaraniyongereye nyuma yiyongera cyane ku buryo twageze ku mubare w'abantu 231 banduye umunsi umwe bivuze ngo rero noneho iyo binaza kuba ari ngombwa ko iyi ngiyi gahunda kuguma mu rugo iza kuba yarashyizwe yaragiyeho ku ruhande rwo kugira ngo dukumire iki cyorezo nta na rimwe twari bwemere yuko kwandura abantu 231 ngo ntidusubire muri gahunda ya kuguma mu rugo ni nayo mpamvu igaragaza ko batwaragiye muri gahunda ya kuguma mu rugo ari amahano ku ruhande rwanjye ndabishimangira nyo na mahano bakoze abantu badushyize muri gahunda guma mu rugo ntabwo ari byo nge ntabwo nemeranywa nawe Theo kubera ko iyi gahunda ya lockdown cyangwa se couvre-feu twavuga ko yagize akamaro reka mvuge ko yagize akamaro kuko nubwo hari ibyo ibyatakaye nk'ibintu bisanzwe umuntu akaba ibicuruzwa byo wenda bikadindira kugurishwa ariko hari icyo yakijije wivuga ntabwo ndibwemeranywe nawe uvuga ngo na mahano bakoze leta guverinoma yateranye kavuga ati aba ibi bintu dukoze ari byiza wowe ukavuga ngo na mahano oya yakijije amagara y'abantu yitanze yitaye ku magara y'abantu donc bene data badukurikiranye iki cyorezo cya coronavirus cyangwa se covid-19 ni cyorezo kibi ni cyorezo gikomeye giteye ubwoba isi yose navuga ngo niyo terroriste niyo muteroriste ukomeye kuri isi washegaje isi abantu baburaho bamushakira abantu baburaho bamuhungira abantu baburaho bamwihisha donc ingamba zafashwe hafi ku isi yose nabona ko zari zikwiye izo zaguma mu rugo aha uravuga uti zari zikwiye ariko nge kuguha ingero zifatika zuko ibi bintu bitari bikwiye gahunda yaguma mu rugo tuyirimo ni ukuvuga ngo nta bantu benshi twari dufite banduye
abantu baranduraga nk'ibisanzwe noneho tuyivuyemo imibare iriyongera ntabwo ushobora kumbwira ngo gahunda yari yemewe yari yo ngibitarakuyeho icyo kintu cyo gukomeza kwandura kuko yiza kuba yarabayeho ari gahunda ye nyayo ifashwe ahubwo ni ibyemezo byafashwe abantu batamanje kubisesengura ngo babyumve neza bumve n'ingaruka zabyo kuko ingaruka zo kuba twaragumye mu rugo nizo nyinshi ukurikije nuko byagenze kuko kwemerere oya kuko ingaruka ziza zirahari zigaragara izihe se ntazo kuko abantu bananduye cyane kuko iyo bakomeza gufungura hari twari kubona none nubwo tuvuga ngo ni 200 twari kugera ku rwego rwa miliyoni 200,000 byanduye navuga rero ko iyi lockdown yagize akamaro gakomeye ku buzima bw'abantu na ibyo ndabikwemeza kandi nshimira abagize uruhare kugira ngo iki kintu gikorwe nibura barabikoze ariko bita no ku bantu baravuga bati reka twite kuri aba bantu dushinzwe tubagaburire ariko turebe ko iki cyorezo twagihagarika reka twari mu ntambara usibye ko abanyarwanda bihangana urambira ko ahubwo ibizakurikira ingaruka za lockdown atari zo nyinshi icyambere inzara nubwo tugifite agahenge kuko twaka twari tweze muri iyi minsi ariko ubu ngubu giye kubibona mwihinga nibwo urabyakira neza inzara igiye kutwataka bishingiye kuri ya ntuza ya lockdown twagiyemo ikindi tugiye kubona abantu urumva baburaba amafaranga yo kujyana abana mu mashuri kubera lockdown urumva leta nkuko yaturebereye kugira ibakura ku mashuri tugiye kwinjira muri lockdown ntekereza ko ishobora kuzongera kadutekereza abanyeshuri kabasubiza ku kugaburira abantu byabaye intambara icyo tubanza tukemeranyeho byonyine no kugaburira abantu byaranze ntago bigize babigira ngo bikunde ijana ku ijana abantu nuko birwanyeho urumva abantu nuko birwanyeho ko nabonaga haraho bafashe uri pasteur tubwiza ukuri n'imbere y'Imana ko nta liste yigize icawe mu rusengero wanyu isaba ko abantu babafasha ndavuga oya ndavuga umva ubanze tubwi iyi lockdown ijya kuba yabaye mu buryo butunguranye nyine ni bwa buhungu ariko hoya ntabwo ari guhubuka mu buryo bwo kuvuga muti turengere amagara y'abantu aho kugira noneho abo twari duturanye ntabwo navuga ko ari itegeko ryaje kuri nge kuko abo nafashije byaturutse ku bumuntu bwanjye wabafashe suri leta uri leta ariko hari abantu bijya dufatira icyemezo cyo kugira ngo bashyire muri ntuza wowe urinda ujya kwishyiraho umutwaro wo gufasha abandi umva leta ntabwo ari integeka gukunda umuntu ba bibiliya nkavuga integeka iki hari icyo leta ikwiye gukora ariko nanjye hari icyo nkwiye gukora nk'umuntu wizera Imana wasomye bayibuli nkamenya ngo bayibuli integeka gukunda umuntu integeka kugukunda wowe tebo integeka gukunda runaka w'umuturanyi wanjye donc ni muri iyo context nafashijemo abantu kandi ntabwo bwari ubushobozi bw'umurengera nari mfite ariko naravuze nti gace mfite reka ngasangire n'undi impamvu rero ntemeranya nawe kuri icyo kintu cyo kuvuga ngo umuntu wese wafashije undi ngo ni igikorwa cy'urukundo no ntabwo ari byo impamvu ari igikorwa cy'urukundo twemeranye neza ko iyo gahunda wari uyisangamo oya ntabwo ni ikintu cyane ni cyiza nano cyane oya gufasha abantu nari mbisanganywe nari nsanganywe umutima ariko noneho habayeho ka runaka itari isanzwe ndavuga nti ariko byanga bikunda ku kintu cyo nari mfite reka nkisangire n'umuturanyi ndeba wa wundi wakoraga avuye guca inshuro cyangwa se avuye kugira gukora ubuyede avuye gukora ubufundi avuye gukora ikimotari avuye gukorera umuntu hari abantu bahembwa imyakabyizi cyangwa avuye guhinga mu murima w'umuntu navuze nti aka kantu mfite reka mfashe bene data ni amaraso yacu ni abanyarwanda reka nkubwire tewo kugira ngo dukore neza ntabwo tugomba kubitegekwa tugomba kubikora kuko ni ngombwa kuko bibiliya twebwe nk'abizera Imana iratubwira kubitsa ubutunzi bwacu ahatagera kagungu ahatagera ingese ahatagera n'inyenzi donc aho hantu rero niho buri munsi mpona nshakisha nihe nakwemvestisa kwemvestisa muri Yesu Kristo ni shuwa diru ni diru ihitamo ni diru iguhesha ikindi kintu nuko utakibona ako kanya ariko mba nzi ko hari aho nabikije ubu rero ngiye kugusabira ibihano kubera iki
icambiro nyuranyije n'amabwiriza ya leta yo gushira abantu muri lockdown. Oya nta muntu kugitike muri lockdown ari wemerewe gufasha umuntu kugitike. Yagomba gufata inkunga akayijyana akayishyikiriza umuyobozi w'umurenge cyangwa se uhakagari akamubwira ati ni inkunga yanjye mushyikirize abantu. None wowe wanyuranyije n'amabwiriza ya nje rero gufasha umuntu ntabwo ngomba kujya kwiyabonesha ngo ngende mvuge ngo leta ngo dore kubera ngo nkunda ibi ngo ndi mu muri uyu murongo ngo dore nkoze ibi no ngomba gukora ikintu ubona fashije hari yakunzi ntabwo nzagenda mpabagara social media mbabwire ngo duru ndamukoreye neza cyangwa se ndakoreye imana. Oya leta ifite inshingano zayo ariko nanone leta ikeneye stenance ikeneye abantu bashobora kuvuga bati harimo abantu bafite umutima wo gukora neza reka aba bantu donc haraba tujya tubona barinzi b'igihango abo bantu baba bahari ibyo bakoze erega nkubwire tewo kuri yisi nkuko tubona umuntu yakoze neza bamuha ibikombe bakamwambika umudari ni nako twebwe abizera Imana twizera ko iyo dukoze neza mu ijuru tuzabihererwa igihembo. Hanyuma rero tugaruke ku ntama yacu lockdown impamvu itari kwiye abadukurikiye niyo turi kuganiraho nk'ikiganiro mpaka munagene muri comment buri wese ashyireho igitekerezo cyo kwabyumva kuko uko ndi kubivuga nshobora kuba hari abantu muje nabi bitekerezo bahari rwose kimwe nkuko Reverend Rwema nawe hari abantu badukurikiye ariko bahuje nawe ibitekerezo bye. Njyewe ndi ku ruhande rwo kugaragaza ko lockdown itari kwiye mpamvu hari zo navuze ariko hari nizo nkikomeza kuvuga. Icya mbere u Rwanda ntabwo rufite ubushobozi bwo gushyira abantu muri lockdown. Urahera kuki? Nicyo ngiye gukomeza. Icyo mperaho ni iki? Nuko rwananiwe gutunga abantu muri lockdown ngo rubahe ibyo rugomba kubaha ugasanga ahubwo baciye inyuma baciye muri baba pasiteri nabo ubwabo ni umutwaro barabizi ko batari guhembwa icya cumi kidahari bari kubabwira bati noneho ni murebe abaturage banyu batishoboye mukusanye mutuzanire. Ariko mvugire ntabaye wenda umuvugizi wa leta nta muntu leta yabwiye ngo turagusaba pastori runaka w'urusengero runuru cyangwa se wa katedrali iyi n'iyi cyangwa se umuzigiti uyu n'uyu mufashe abantu mudufashe abantu ntabwo leta yabikora. Inayerega leta n'abanyabwenge ntabwo bayobewe ubwenge urumva ubwo se uyobowe neza yuko kudatanga amafaranga y'agaciro atari itegeko ariko abenshi babikora kugira ngo bigure ushobora kudatekereza ko baza kukubwira ariko ukavuga uti kugira ngo niyaboneshe leta imbone neza reka nishyire muri gahunda mbwire hari n'abagiye babikora nyine none se kuki leta yavuze ngo ni mubizane tubitange mujye mubizana mubicishe ku mirenge nubwo tuzi neza ko hari insengero zagiye ziyeranja zigaca ku ruhande tukavuga ati nituzihereza leta iraziha irayaha wenda bo tudashaka ariko byarabaye bivuze ngo none abantu twumvaga bafite inzara na n'iyi saha na n'iyi saha tutari muri lockdown tugomba gutaha saa mbiri saa tatu n'ubu hari abantu leta itarabasha guhereza ibyo kurya kandi mu byo bagombaga kubona bari barimo urugero abarimu bo mu bigo bo mu bigo byigenga abo barimu bagombaga kubona ibyo kurya kubera ko ibigo byahise bihagarika amasezerano bigabanya abakozi ibyinshi byananze gufata kuri ya nkunga yari cover fund icya kigega cyo kugoboka abantu bagizweho ingaruka na covid ibigo byanze kuyafata kuko yari amafaranga atari ay'ubuntu yari amafaranga bagomba kuzishyura bakoresheje amafaranga bishyuyeho inyungu ntoya y'amafaranga umunani ariko ikigo kikaba gitaho kugira ngo nyafate njye kuyagabanya abarimu kandi nzi neza yuko nibigera igihe cyo gutangira cy'amashuri bazansaba kugabanya abanyeshuri mu ishuri kuko niba nakiyaga abanyeshuri mu ishuri bangana n'umubare wenda 60 ngomba gushyiramo abanyeshuri 30 kugira ngo haboneke ya metero igomba kujya hagati y'umunyeshuri n'undi ibigo by'amashuri avuga ati ntago twafata ayo mafaranga ngo tujye kuyaha abarimu kandi mu by'ukuri ayo mafaranga ari amafaranga tuzishyura ariho n'inyungu. Reka nkubwire tewo iyi lockdown njyewe ndacyari 100% ko yari ikwiye ndetse rega tunabwira n'abadukurikiye dukomeze twirinde dukomeze dukurikize izi ngamba turimo guhabwa nibwo tuzagira umugisha tukabona igabanuka ry'iki cyorezo muri iki gihugu tukaba twakomeza
komorerwa intara zikongera zigahura turere tukagenderana amasoko akarema nkuko byari bisanzwe abantu bagakora amashuri agakomeza buri muntu wese uruhare rwe rurakenewe ndakira ngo nkubwire aho kugira ngo uwo mubare tugira abantu nka miliyoni y'abarwayi kandi bitaro tutabifite tudafite ahantu turi bubashyire turi buvurira ababarwayi cyangwa se turi bubafashe n'abari bari mu kato kuko bikiza wumvaga Amerika uko irimo guhinda umushyitsi ukumva iburayi uko bahinda umushyitsi ukareba abantu barimo gupfa bicwa n'iki cyorezo ukavuga uti uti nyamuneka nzi neza ko hari n'ahantu wasangaga twirukanka tugura za kandagira ukarabe mu rugo ukavuga uti umwana nava ku muhanda cyangwa se nituva ugakaraba za sanitizer abantu barazigura cyane bagira gute kubera ubwoba bwa kiriya cyorezo rero n'ubwoba ariko abantu bashyirwamo n'abandi urugero uravuga leta z'umwe za Amerika reka turebe cyaje George Floyd amajije gukandagirwa n'uri ya munyamerika w'umupolisi kugakana gapfa imyigaragambye yabaye ko batigeze batubwira ngo muri Amerika ubwandu bwiyongere kubera ko abantu kuko social distance ntago yubahirijwe abantu bajyaga mu muhanda bakirohamo impamvu nanone umuntu yavuga ko ibi bintu bitari bikwiye no mu Rwanda none se ushatse kuvuga ko ari imyiganano kuko aba bakozi babandi bagakora ibindi n'abandi none se uri kubingeranyiriza se uri kumbwira ngo muri Amerika ngo byari biri kwiyongera ndagira nkwereke yuko ibi impamvu n'ibihugu byajya bibifata wenda hari n'ibyabaga bishaka kugira ngo byibonekeze muri hajya Organisation Mondiale pour la Santé cyangwa OMS kugira ngo babe amafaranga nabyo birashoboka urumva reka dufate ingero zifatika tujye muri Sudani y'Epfo abatipe nani ariko twabonye wapfuye avuye muri Sudani y'Epfo ngira ngo ni umupolisi aho ubwo se ubifite gihamya ko byabaye mu arabibonye bavuga ngo polisi ngo ibyo reka tubyihorere wenda umuntu ashaka kubona n'andi makuru ariko dufata urugero aho ngaho muri Sudani y'Epfo kugira ngo bajye muri lockdown hari ibintu byabaye byo kuvuga biti mwebwe kubite ko mutari kujya muri lockdown ibindi bihugu bikataje ariko se dufata urugero ibihugu duturanye bya hafi ahangaha Magufuli yaravuze ubu ngubu ibintu ntibafunguye stade nizirimo abantu ntibari kubyina abantu ntibari kugira gute ubwo suramo tujye mu Burundi igikuba cyacitse ni ikihe mu gihe ibyo bihugu hari impamvu za politiki bari bafite gahunda yo n'amatora yarabaye none kuki batagiye muri ntuza nyuma yaho wenda ngo bajye mu ntuza muri lockdown tufate muri ari cyo gero twavuga kwitabaho bafunguye niho ari ibyo uvuga ngende kukubwira impamvu bishobora no kuba ihari ariko ari ukukabiriza ibintu ari uguka none si cyorezo urwara ugakira urumva abantu cyica ni umubare nyine bigaragara ko niwo mutoki atari abantu benshi cyane bigaragara ko abantu bashobora guhangana nayo bagakira kuko kugeza ubu ngubu abakize nta rukingo nta muti sibyo aho rero mutugarukire ni ya mana dusenga navuga ibikora niba umuti utaraboneka abo kandi tukaba dusenga abashumba barimo gusenga tureba ikintu cyatumye navuga ntitorero ahubwo rirakujya muri lockdown niki cyatumye abantu noneho badapfa ingaruka byagize kuri lockdown yo kuyijyamo abantu bapfe ni iyi ntayihari kuko ibimenyetso birahari bigaragaza ko ahubwo kuyijyamo byatumye ubwiyongere bwayo bwiyongere nakeka ko umuntu bashiraga hariya mu kato ahari wenda arushagaho kwizera Imana no gusenga nkavuga nti Imana ye ngira ngo yamukoreye igitangaza ibasha kumukiza nka kwa kundi Yonera ari mu nda y'urufi agatakambira Imana ikamukiza nago ndibuze kubyemera impamvu ntarabyemera ni iyihe ubu ngubu nta nubwo abantu muri lockdown nta muntu abenshi insengero zarafunze kandi wenda ariko hafunze insengero zo za hano ku butaka ariko izo mu mutima ziracyafunguye usibye ko nyine nta kintu kiduhamiriza ko izo mu mutima zakomeje kubera yuko nta kimwe iyo ziza kuba zarakomeje buriya neza ntabwo tuvuze ko abantu batasenze barasenze ariko amasengesho ashobora kuba ataragize ngira ngo ubona tewe ku ma YouTube cyangwa se ku macano social media ubona ko abantu barushijeho gusenga abakozi b'Imana barushijeho kumenya social media cyari cyo kugira ngo babashe kubona aho banyuza ubutumwa banyuza amasengesho yabo so navuga rero reka
twemere reka ntabwo turi bwemeranye wenda sinzi ni tujya kuri gukora konkrize turaza none bafungura abantu akaba ariko biyongera bakaba benshi lockdown ba abantu barafunze rwose bara bati nta muntu wemere gusohoka ngira ngo mu muhanda wabagabana kirindamo basket cyangwa futu noneho mu gihe bavuze bati igabanyutse bati nimwongere mugerageze musohoke nabwo ariko kandi bwari kuri zampuwe turi mu mibare bati batireka turebe ko abantu bashobora kongera gushaka icyo kurya nibwo yahise yiyongera mu muvuduko bivuze ngo rero nta kintu lockdown yishe nako nta kintu lockdown yakije ho yaragikijije ntacyo ho yaragikijije ahubwo yateje ibibazo ibikugeza n'isaha dufite ingaruka zitari za nona z'igihe kirekire z'ubukene twatewe na kuri akwezi kumwe tutakoze imagine w'imagine ntabwo turi bube nk'abandi tewo bavuga ngo umugabo mwanyangirwa na nabandi ngo bati akavuga ati ngeweho natose kuko iyo izo ngaruka nubwo zihari zizaba kuzizaba ariko zizaba kuri rusange zizaba kumukire zizaba kumukene zizaba kukomeye zizaba kuworoheje zizaba kuba kubihugu bindi bindi bizagira izo ngaruka indi ngaruka ubwo si nari musange n'abakene musange igindi reka tureba noneho ibindi byatatse urubyiruko kugeza isaha mu karere ka Rwamagana mu minsi ishize batangazaga ko abangavu batewe inda muri iyi minsi bangana na 300 mu gihe cy'amezi atatu nibwo byiyongereye cyane none se covid nayo izana yazanye ubushyuhe niyo yazanye ubushyuhe none se abantu bakirirwa bicaye nta kintu bakora aho tujye kwitwerera n'ubushyuhe corona tujye kwitwerera n'ubushyuhe none se abantu baraba nta kintu bafite bakora baririrwa bicaye barananirwa bari abantu baricomekaga akabaragiye akaba amanukiye aho ngaho urumva abantu bari bafite uburyo bwo kubashuka kubera ko nta n'ikintu bari bafite kubera ubukene kubera bya biribwa bitageze ku bantu bose inkunga bituma abangavu baterwa inda iyo si iyi ngaruka tugiye guhangana n'ibyo n'ubundi byari bihari navuga abo ngabo bari babisanganywe navuga ngo abo ngabo bari basanganywe ubwo bushyuhe dore ko barimo no kuburirimba bari babusanga ntabwo navuga ngo bwaje kuko corona ariyo ibuzanye arega bavuga kandi ngo niyongere muri icyo gihe ntabwo ari igitanga none si yugize iyo urebye ibyegeranyo cyangwa se ariko dizivuga umwaka ushize abana bangavu batewe inda igihe leta yahagurukaga igahagarara amatorero akahaguruka amadini agahaguruka ati ibi bintu birakabije too much navuga icyo gihe byo corona twari twakumva n'akanunu ka ahubwo ibyo ngibyo nyine nibyo byahise bituma bitugaragariza nyine ubukana bwa lockdown nukuri nukuvuga ngo pasteur ibyo turi kuvuga ntabwo nge nshobora kwemera ko lockdown yagize umusaruro mu buryo bwo kurwanya iki cyorezo reka nkubwire tewo bimwe mu musaruro lockdown yatugejejeho yigishije buri muntu wese hari ikiganiro twigeze gukora uravuga ngo made in Rwanda abantu nibayikomeze urumvishije donc iyi lockdown yatumye abantu bamenya ibintu by'iwabo hari abantu twabonaga bajyaga kubyara bakurira indege akumva ko umwana agomba kuvukira i Burayi ko umwana agomba kuvukira muri Amerika ko umwana donc ugasanga bitwaye ubutunzi bw'igihugu urumvishije hari noneho n'ikintu bita kubitsa urumvishije byatwigira gusaving saving hari ibintu byinshi twungukiyemo nubwo twavuga ngo wenda ibi ntago twari tubyiteze ariko navuga ko ari n'umwarimu mwiza iyi lockdown yabaye umwarimu mwiza kuri buri muntu wese yaba akomeye yaba yoroheje yagaragaje ko abantu bose isi koko bya bindi bavuga ngo isi ntisakaye utunze miliyoni ye y'idolari yabonye ko isi idasakaye abura hajya kuyirira wa wundi wavugaga ati kurira hari abantu batari bazi mu rugo kurya mu rugo icyaricyo akajya kwirira kuri Serena akajya kwirira kuri hoteli runaka kavuga ati ngewe nge kuryoshya buri muntu wese yamaze yamenye ngo umuntu areshya nundi umuntu yamaze kumenya ngo buriya byashoboka ku isi nta kidashoboka rero yafunguye amaburo amwe n'amwe y'abantu bari barikajije mu bwonko bwabo cyangwa se mu bitekerezo byabo arayafungura andara yakaza arababwe noneho habaho no guca bugufi ndibuka ko hari igihe abantu batonganye bavuze induru bati nimushake imana nimushake imana abantu bibutse ko imana ihari urumvishije agakingirizo bavugaga sida bakavuga ati ngiye agakingirizo nagakoresha iyo sida nkayirinda ariko noneho iyi corona baravuga bati
ugize gutya bati ubuyisiza hangaha ku rukuta hatubuyisiza bunaka ahubwo nanjye muze kundebera muze kuntereraho umuti ntabanyisiza hangaha ku gikuta urumvishije urumvishije noneho yari twigishije iradufungura itwereka abantu itwereka ko turinganiye hamwe turi bamwe nta utandukanye nundi ariho mvuga navuga ko ari umunyafu pastor ezirampyise navuze ngo ni umunyafu ngo sino umunyafa ahubwo ni nokuvuga ngo Imana yashyizeho ikibando iringaniza irabavutura irabavutura iti mwebwe mwari hari hari ubwibone bwa kabije urumvise aho rero navuga ko yatuzanye iki yazanye ibintu byiza nubwo wenda bitaje mu gihe cyari giteganyijwe bije mu gihe cyahubu ariko abantu bararinganiye hari umuntu ugumvaga ko ari hejuru yundi twabonye igihe abaparitse abantu bagendaga mu modoka z'ibitangaza bazipariki wabo mungu baraparika tubona noneho n'umuntu gukumbura mu cyari wawe umuntu akumbura iwabo kavuga ati yabaga byari bikunze nkigira iwacu harabo baraye bagenda harabambutse zanya barongo abasare bati ni mutwambutse twigendere tujye iwacu abantu bakenera gukumbura hari iwabo ari naho dushobora no gukura isomo tukabwira abantu kujya bubaka amazi iwabo ku mavuko akomenya ngo kwivuka iwacu hari inzu haramutse hageze ikintu gitunguranye kiba nagenda nkabanzi ngo iwacu harahari ndarya bya biryo bivuye mu murima ndateme igitoki nkirye buriya siyo biza gukomeza noneho ni modoka zijya kuzana ibiryo cyangwa ndabyibuka ijya kuza nashisha inkwi imodoka ebyiri z'inkwi ndashisha ngura amakara ngura gaze ngura ibishyi n'ibishyimbo ibintu bitinda urumvishije mbaza inshuti abavandimwe ntinyamuneka ufite iki ngiki utagifite abwire mugenzi we icyo kintu harimo isomo bene data itorero ry'Imana twamenye ngo amasengesho ntabaga ba mu rusenge Imana ntiri mu rusengero gusa mu mutima w'umuntu irahari twamenye ubutunzi twajyaga tugendana tutari dusobanukiwe tuzi ko tujya kubukura hahandi tumenya gukoresha ibintu ikoranabuhanga navuga ntari kuyikorona nubwo ndi wenda ndi bukugarukira nkavuga nti rega ntabwo ndi bugume ko ntabwo ndi gutinde kuri corona rega turi kungaruka za voilà nubwo ndi dogushira abantu muri lockdown kuko corona yo Corona yo yaraje izanye ibindi bintu bishashye abenshi nta nubwo banayemera kariyo abenshi bavuga kari iri mu nyungu za politique bavuga ko ishobora kuba yaraje nk'ikintu cyashyizweho kugira ngo abantu batere abantu ubwoba nk'abantu bakabyifashisha ariko urimo uravuga uti abantu ati corona ya byatumye abantu bava hano bakagenda bituma abantu bamenya yuko baringaniye ubuse ugira ngo umuntu niba koko yarije kugabanya cashless gukoresha amafaranga mu ntoki abantu bayahererekanye ubundi ubwo ngo bugira ngo byaracitse kubera iki ingamba zagiye zifatwa zitari permanent hari twavuga nko muri corona muri lockdown hari yabaravuze bati abantu bajye boherezanya amafaranga kubura ya kwa kwezi kurangiye MTN bishyizeho ibiciro ubwo sugira ngo abantu ntibatangiye kugenda biramanta bavuga bati reka reka ibiki ugasanga nyine bya bintu birongeye n'ubundi bisubiye ko byari bimeze noneho haha nyine nibyo nkubwira nubwo byari bije gutyo ariko gushyira cyangwa se hari ikintu bita ibingibi bya cashless ni ibintu bifitiye igihugu akamaro turebe kuri icyo kintu cy'ubwacu gifitiye igihugu akamaro impamvu ni iyi impamvu nuko mu buryo abantu bakoreshamo amafaranga kuyakoresha gutya tuyahererekanya gutya arasaza yari gusaza u Rwanda rukoresha andi mafaranga kandi kugira ngo bayakore rwa rupapuro ntabwo baruguhera ubuntu urarwishyura ni ukuvuga ngo hari amafaranga u Rwanda rutakaza ruzana andi mafaranga mashya mu gihugu iyo dukoresheje cashless amafaranga ni ukuvuga ngo atinda mu mabanke noneho kuko gutinda mu mabanke bigatuma amafaranga adasaza iyo adashaje bituma n'urugihugu kidahomba amafaranga kizanisha andi mafaranga hanze iyo si inyungu igihugu gifite ku gukoresha cashless kuguhanahana amafaranga iyo ni inyungu y'igihugu none kubera iki muri yari cover fund kugira ngo tubone ko kudushyira muri lockdown byanadusigiye n'isomo batafashemo amafaranga ngo bakuremo nka miliyoni 500
bashizemo miliyari ijana bakuramo miliyoni 500 urumva nibarangiza bazihereze MTN Tigo Airtel bati noneho bya mafaranga abantu baherezanya mujye muyakura kuraye nanubwo tuvuga niba u Rwanda rwatakazaga miliyari ruvuga ruti twungutse natwe miliyoni 500 izindi nizijya muri MTN izindi natwe tuzisavinge tuzazigaburira abantu bashonje kuko nakubwiye yuko kugezana n'ubu ngubu hari abantu igihugu kitaraha ibyo kurya kandi kibagomba ndavuga abantu babarimu nabavuze ndavuga abantu bakoraga mu tubari ubu ngubu none twaranafunze burundu abo bose nabantu baraho abanyonzi ntago barasubira mu kazi hari abantu benshi batarasubira mu kazi kandi bari bafite akazi iki cyorezo nta muntu numwe wagize uruhare rwo kukizana ni kiza kikizanano nkuko bajya babivuga aha none kuki batafasha amafaranga ngibyo bintu bikomeze ari impamvu badushizemo badute bashiramo haza hitera bwo bajya kuguma mu rugo abantu bagira ubwoba ubwo bwoba yo buhoraho ko kashiresi yakagombye gukomeza bazanye ibi by'abamotari umumotari urajya kumuha amafaranga kuri ubu ngubu akakubwira ati uradufite mu ntoki ngo utume ati wica upfa kwicara kuri moto ahita akubwira ati turayafite aturanyisha kuri telefone uti yigo ati ntawe ufite se mu mufuka nawe ukajya kureba uti ninjya kuyohereza baranga ntagukuyu ntantuza afite avuga ati ndayafite kuri mu ntoki ukabura muhereje ubwo se kashiresi yararangiye se ugira ngo ariko iyo biza kuba byarakozwe hakundi hakaba hari udufaranga bya bindi byo guhererekanya amafaranga bikagumyaho noneho wowe ugiye kubikuza bakaguca amafaranga kuko urumva icyo bari kwevita ni uguhererekanya amafaranga mu ntoki none ubwo ugiye kubikora reka bari bwo tuguca amafaranga ku buryo umuntu afata umuco wo kuvuga ngo ngiye kugura ikintu ariko ndagitwara ndatwara amafaranga kuri telefone ariko ubu ngubu kamemo nubwo bihari banabikomeza kubikangurira abantu bagashyiraho nibihano ariko nago ibihano ari byo byakaba ari byingenzi kuko iyi cashless ifite inyungu leta igihugu kizana amafaranga cyakoresheje bigifite inyungu kubera iki basha nuko nyunyuza abantu niko bundi bucuruzi leta yaba yarinjiyemo none bitaba ubucuruzi ubucuruzi bwibanga buhishwe muri nuzi abantu bakagombye kubimenya ko kugira ngo cashless igire igere mu gihugu ikwirakwire ni inyungu za leta kuko nubundi byanze bikunze ikoresha amafaranga ijya kuzana andi harayitakaza kugira ngo izana yo yandi ariko tewo iyo nyungu yo numva yaba ari rusangi kuri buri muntu wese niba leta yungutse donc numva leta si umuntu leta ni igihugu n'abahagarariye ifite dufite abantu duhagarariye voilà ariko izo nyungu ntabwo zijye kuri bare baduhagarariye ni tunese y'umuntu aguhagarariye agafata ibyemezo nabi ntaba ari kuguhombya abarimo guhombya wowe ucyambere wafashe umuntu araguhagarariye sibyo agushizeho umushizeho ngo aguhagararire arangije kuguhagararira agiye gukora amakosa nurangiza uvuga ngo inyungu ziri rusange kuki zatazizana nyine ngo zibe nyinshi abantu baduhagarariye bagomba gufata ibyemezo ariko bifite inyungu reka tubanze turebe dutegereze burya igihe kiba kijya giha gitanga igisubizo wenda hari igihe hazabaho zanuza ibi icukumbura wenda tukamenya ngo corona abayizanye bari bafite impamvu iyi n'iyi kuko ibyari byo byose corona ifite uko yaje wenda tutabasha kumenya aka kanya tuzamenya uko yaje tuzamenya icyayiteye niba hari abari bayihisha inyuma ku isi tuzabimenya noneho tuvuga tutari kuzi ko burya baduhombeje ariko kuba aka kanya tucyumva ngo ni icyorezo cyica kitagira umuti kitagira n'urukiko ako kanya iyo bakavuze umuti n'urukingo uravuga uti nyamuneka niyo aka kazi naba nkaretse ariko ubu malariya yishe abantu bangana iki muri ibi bihe bya korona kubera iki batarafata bazaduha imibare y'abantu muri iki gihe cya korona bapfuye turebe n'abishwe na korona usibye gutinya ngo iyo umuntu agukozeho arayandura umuntu niba ari ugukoraho isabune n'agapfukamunwa ko bihagije ibyo bintu ko byoroshye kuki atari byo twashyiramo imbaraga cyane kurenza uko twafungirana abantu mu ngo ngo abantu tubashyiriraho ibihano bikakaye byo kutambara agapfukamunwa ubu rero ikintu kibaye navuga nti wenda nuko tutari tutafite umurongo wenda abantu baduhamagare bibe biri live abantu baduhamagare batubwire twumve ku mpande zose batubwire batari ko hari akamaro yaba iyi lockdown yaba yaratugejejeho banatubwire batari ko hari n'ikibi yatugejejeho donc muri context reka nkufashe n'abantu badukurikiye babyumve neza niba mbeshe banyomoze muri comments nta muturage n'umwe
wakugira ati lockdown yamugize ingaruka nziza ibyo bintu byakubwirwa n'umuyobozi uzi neza icyo aragamije n'icyo ari kurinda umuturage ariko umuturage yako ubuze mu cyaro n'ujya mu cyaro uzasanga abantu batambara ubufuka munwa ubuze nago baranduye se aho azakubwira ati baraduhombeje lockdown yaraduhombeje ku buryo rwose budasubirwaho nagazigira kubwira ikiza cyayo urumva ariko wenda hari nabashobora gushyira mu gaciro kavuga bati ariko ngiye kuri aha kakanya nago ngiye gushyira mu gaciro ibyo byo gushyira mu gaciro nta bihari kuko turi muri debate ndi kukugaragariza uburyo abantu ibi bitekerezo mfite hari abantu bantu babifite rwose bashobora kuba bahari kandi niba tubisangiye bagiye kuri ngewe ndahamya neza ko gushyira abantu muri lockdown nta nyungu nimwe na nkeya byigize bigirira umuturage urumva nazo uzimye ngo byamurinze icyorezo yakubwira ati kubera ikinyuma nanjye nibyo ndakubwira kubera ikinyuma yanduye cyane kurenza mbere bakijya kudushyiramo iyo biza kuba bitanga igisubizo tuba twaravuyemo byararangiye twarafashe ingamba zituma kugabanyuka kwabandura kugumaho kurwara kuvaho kupfa bigabanyuka none imibare myinshi y'abantu dufite ubu ngubu yiyongera yabapfuye umva ikintu binababaje abantu bapfuye ari uko badukuye muri lockdown none hari n'indi garuka wambwiye nshasha noneho numvishe ngo lockdown yasanye ubushyuhe ku rubyiruko cyangwa ku Uzubushyuhe basigaye bufite abakobwa abasore kubera iki nayo barakora barakora iki se ubu ngubu noneho ubwo bafunguye n'ingenzi umusore asigahamagara umukobwa ati duhurira ahangaha tayari logi zirakora tayari bakabirangiza iyo nayo ni ingaruka byo ni cyane ingaruka zihari urumva ubu ngubu kugenda bwo bisigaye bihari barabikora nubwo batagenda bagiye gucuruza cyangwa wenda bagiye mu kabari ariko kugenda birakorwa urumva wenda iki kiganiro wenda sinzi niba hari ikindi cyiza ariko ntacyo wabona wakongeraho kigaragaza ko lockdown kuyijyamo icyiza kirahari nanone gusaranganya nacyo ni ingaruka nziza gusaranganya abantu basaranganyije utwo bari bafite mbonge erega nkubwiye abantu bongeye gukundana hari ingo zubakitswe ingo abantu bubatse umugabo n'umugore bahuraga mu gitanda gusa bahuraga ariko noneho babashije kongera rwa rukundo rwabo kongera rwa urumvishije kongera guhura hari nk'umukomediyani tuzi witwa Ndimbati noneho yaravuze ati umuntu utarahojeje igikoma ndumva icyo gikoma hari abagabo bakinyoye kubera bagize gute bongeye kwicarana n'abana bongeye kwicarana babashijeho no kugira gute kumvikana ku rugo rwabo no gufata ingamba ku rugo rwabo n'abantu baguha amakuru nibwo mbibonye n'abakristo bawe ntabwo baguha amakuru kabisa uzi abantu bageze mu rugo ingo zikakamo umuriro uzi abakozi noneho bagiye bavuga bati noneho mabujaya arahari asi amubarira kugera no ku ijana agiye kugura mitiyo akajya amubarira urumva yaramenyere ko shebuja haha cyangwa nyirabuja haha ibintu akadepa hariya ariko none akantu kose ajya kugura abizi urumva ubwo uzi abapapa baryamaga nijoro bakaryama bakabura ibitotsi kubera biriwe baryamye uzi amakimbirane yavutse muri ibi bintu bya lockdown y'abantu noneho kubera wirirwana n'umuntu mukotana mukubitana imigeri wenda yagendaga mu gitondo akagaruka nijoro noneho bari bari kumwe ya makosa yose ya mafuti yose yirirwa noneho agenzura telefone areba buri kimwe cyose uzi amakimbirane byasize nubwo imibare itaragaragara nubwo kuri kote iyi n'iyi nubwo wenda ibyo byaba bya ariko hari n'abo byakemuriye ikibazo akongera akareba ati buryo umugore wanjye aravunika buryo abana banjye babayeho muri ubu buryo hari n'abantu babashije nk'ubu hari nk'abana abantu bagendaga bagashyira hariya muri za ntuza muri kereshe cyangwa se bati abana twifitiye akazi akazinduka yigira mu kazi akagaruka saa kumi n'ebyiri aca kuri hahandi kuri kereshe cyangwa se hahandi barerera abana cyangwa se aho babashyize ariko haba no mu Rwanda haba no ku isi yose ariko babashije kwegera abana bongera kubona affection y'ababyeyi abana bongera kubona ababyeyi babo bongera kubona ababyeyi babo basangira ku meza batari bazi aho abana abantu bongera kwita ku muryango
iyo nayo ni ingaruka nziza nubwo wenda nimbi ndazibona by the way wenda muri konkrizi yo turaza kuba nk'abajya nk'abasasi nzobe umwanzuro kuko ikiganiro cyo twakiyisubikira nanga kuko ni byinshi umuntu yabivuga ibi bintu bya lockdown cyangwa se bya covid 19 ni byinshi cyane umuntu yavugaho konkrizi yo turasasi nzobe mu byukuri wenda turebe hamwe hari byo bavugaga tugana ku musozo wenda abantu batubwira nabo hasi bakatubwira bati wenda hari byinshi ariko mu kigaragara cyo uko byagenda uko ariko kose hari byiza iyi covid yazanye hari ibyo wavugaga turi kugana ku musozo wenda nawe uraza kutubwira mu byo ubona hari byiza bigaragara nk'urugero twavuga nk'icyo cya cashless wavugaga mu byukuri nubwo kitashyirwamo imbaraga twavuga ngo wenda tusabe kugira ngo ababishyira mu ngiro babyiteho cyane kuko biri mu byiza bihari twabivuze tuvuga uburyo ari ikintu gifite inyungu akamaro igihugu gifite igihugu akamaro kubera ko igihugu gitakaza amafaranga menshi kizana ndi mu gihugu bigatuma ubukungu bugabanyuka ariko iyo amafaranga agabanyuka kuyafata mu ntoki ubukungu bw'igihugu buriyongera kuko ntaga amafaranga yacu asaza bituma amafaranga akomeza kuboneka ikindi kandi ziriya inyungu zo kugira ngo abantu bagire nazo biriyongera bigatuma abantu banagira umuco icyambere kwibwa amafaranga biragabanyuka nubwo ngo baje ikoranabuhanga ry'abantu basigaye bibayiba ariko ibyo nabyo ntabwo twavuga ngo ntibigomba kubaho kuko twavuga ko bitagomba kubaho mu gihe inzego zafunze zishinzwe kurwanya ibyo bintu hari ribu yabikurikirana igakurikirana abanyabyaha ariko bidakweho ko cya kintu cyiza gihari cyo kuba abantu batabika amafaranga ku matelefoni yabo ngo bashyire amafaranga ku mabanki yabo agumeho ikindi abantu bazi gucuruza nyine bazi gukoresha amafaranga kamemu barayakoresha bazi kuguza nyine bazi hari abantu bazi gukoresha amafaranga ya banki kavuga bati twebwe experience yacu nuko ducuruza n'amafaranga y'abandi ugasanga bakora n'amabanki banayishyura neza abo bantu rero ya mafaranga twebwe tubitsa barayakoresha kamemu akabyarira inyungu abo ngabo bakanishyura banki nawe wajya kushaka amafaranga ukayabona ibyo nabyo ni ibyiza birimo ubukungu rero ibyo bituma ubukungu buzamuka urabona ko nk'ubu ngubu idolari ririmo rirazamuka cyane muri iyi minsi kubera yuko dushobora gucunga gato ubukungu bwacu bukagwa bitewe n'izo mpamvu zose kubera yuko ubu ibintu dusohora hanze ni bikeya bitewe n'uko imipaka irafunze abantu bajyaga hanze wenda bafite ukundi kuntu batwara utuntu byaragabanyutse ibicuruzwa bijya hanze nabyo byaragabanyutse ibyo byose ni ibintu bituma ifaranga rishobora guta agaciro n'ubukungu bukagabanyuka binatuma rero kuba ba bantu bakomeza kugumisha amafaranga muri banki urabona ko hari igihe cyageze banki ikavuga ngo niba ushaka miliyoni amafaranga arenze hejuru ya miliyoni bisaba ko beneri ya approve biriya nta bindi ni ugukumira abantu kugira ngo badafata amafaranga bakayatwara cyangwa bakayatwara hose bakayabika mu mazu yabo noneho banki akazikabura amafaranga zikoresha ibyo rero bituma ubukungu bugwa bigatuma abantu ifaranga ry'igihugu rita agaciro iyo rero abantu ryataye agaciro n'ahandi wumva n'ubu ngubu byatugizeho ingaruka kuko amafaranga y'amanyamahanga cyane muri iyi minsi ari gushaka guhenda kubera yuko nyine tutari kuvugira ibintu tujyana hanze noneho iyo ibyo tukura hanze rero byiyongera nubwo mu minsi yashize ntabwo nibuka neza imibare ko bavuga ko bishobora kuba byarazamutseho 5% gatandatu ku ijana bene ndumva yarabitangaje muri iyi minsi niba nibeshye mu bijye muri comment mu bidushyiremo ndabizi ko abadukurikira harimo abahanga benshi bazi ibyo mvuga cyane ariko nzi ko ari 6% icyo gihe yari byinshi kurenza ibyo dusohora hanze ubukungu bw'igihugu buragwa donc nta bukungu tugira ariko y'ibyo dujyana hanze ari byinshi ubukungu bw'igihugu buriyongera kubera yuko twinjiza amadovize twinjiza andi mafaranga urumva tuba turi kwinjiza andi mafaranga mu gihugu bo bakaduha amafaranga icyo gihe rero byongera ubukungu bw'igihugu none nimwumve namwe muri ibi bihe twari dufunze nta kintu twajyanaga hanze nta nicyo donc ibyo twajyanaga hanze byari bikeya kurenza ibyo dukurayo ari byo byinshi so rero ibyo byose ni ingaruka ariko navugaga ku cyiza cyo kuba twaharajemo ako ka cashless kakaza kagasa nk'akaho ariko karacyara gatonyanga mu nyanja nibabishyiremo imbaraga twavugaga duti kuki kuri amafaranga ariko abafandi batatekereza no ku mafaranga bashobora gufata bagashyira mu kigega
yo gukavaringa uburyo abantu bahererekanya amafaranga bakabigabanyiriza abantu mu rwego rwo kugira ngo n'umuntu abikunde kuko ikintu gifite inyungu gifite inyungu umuturage ntagari ngoma ko duhora nyine tubitakaza amafaranga kandi hari geste no bakora noneho natwe igakangura abantu bamwe batazi n'ibyari byo kuko uzi neza yuko hari akantu bakuyeho kubegira ngo bakubwire ngo nuguteza imbere igihugu cyawe nawe uzahita ubisavinga mu mutwe uvuga uti kano kantu wenda kagumaho hanyuma noneho bakavuga bati wenda tubihaye amezi atandatu iyo recover fund ikajyamo ako kantu nako gafite inyungu igihugu ibindi bintu twavuga byabaye byiza muri ibi bintu byo kuguma mu rugo nubwo hari imiryango yaba yarasenyutse ariko hari n'imiryango yubakitse yiyunze babonye umwanya wo kuganira babo umwanya wo kwita kubana babonye umwanya wo gukora imyamirimo abantu batabonaga umwanya wo gukora ariko kandi twavuga ko ishobora no kuba yarasenye ubumwe bw'abantu n'Imana birashoboka nabyo mu rundi ruhande kubara ko buri ya rukuntu abantu bari bamenyereye ikintu bari bamenyereye cyo kujya nko mu rusengero bagahurira hamwe bagasenga icyo kintu kivuye urumva hari abantu cyahungabanyije bamwe n'imyumvire yabo igahita isenyuka ugasanga no gusenga biragabanyutse ikindi abantu baravuga urumva impaka uzimpaka zavutse bata abantu nibareke gutanga amaturo n'ubu ngo bari abantu bakibyitwaza bati Imana yatubwiye ngo mureke guturo ngo mugire gute ariko ibyo byose ari umuntu ushobora kubifata gutyo wenda ari ubumenyi bukeya niki ugasanga ibyo byose ni ibintu byagiye biba ntago twananirwa kuvuga ku ngaruka wenda zindi nziza twavuga bituma nabantu bwa bukwirakwira ku cyorezo uko byari ibintu bije bukeya ntago abantu bari bagafasha ingamba zo guhita bamenya ngo corona twayirinda gutya ariko kubera ko ugumye ahantu kandi bikubangamiye icyo gihe bituma n'ikintu bakubwiye ugerageza kugishyira mu mikoro kuko uzi ikibi cyo kuguma aho ngahuri bityo noneho bigatuma bakubwira batambara agapfukamunwa ugahita ubikora waragenda ukibagirwa ukumva ko ufite ikibazo ibyo nabyo biri mu bintu byatumye abantu bakanguka bakumva izo nama n'igihe zose zazira bo navuze ibibi mvuga n'uburyo leta yaba yarafashe ingamba haraho nakoresheje n'imvugo zikakaye nti wenda yarahubutse ariko ibyo ni ukugira ngo ikiganiro kinaryoshye ni ukugira ngo twumvikanishe ibintu n'abandi ukurikiye nabo babyumve mu buryo nyine nk'ubwo bukakaye kuko kugira ngo n'ikintu kimenyekane gishobora kuza ari na kibi kikamenyekana ariko ufite message ugiye gutanga tubihera kuri iki cyo kugumisha abantu mu rugo si ikintu cyiza pe gufata abantu ukabafungirana mu rugo ni gereza ni nko kubashyira muri gereza nasi ibyo ni ikintu cyiza ariko ku rundi ruhande turi kuvuga ibintu byiza byacyo nuvuga ngo rero nshobora no kuba nari nakoresha amagambo akakaye kugira ngo nibyo ndi buvuge nyine abantu banabyumve ni muri urwo buryo ngira ngo nawe hari ibyo wavuga kugira ngo dusoze ikiganiro cyacu ya murakoze mu by'ukuri muvandimwe Theo Imana iguhe umugisha iyi debate cyangwa se iki kiganiro mpaka byanga bikunda hari abantu bari bube mo understanding kugira kubwo kubwiye ko lockdown ndashaka kuvuga nange nabaye kuri cote yo gushima y'ibyiza lockdown yaba yarazanye ariko suko nirengagije ndi umuntu ndareba byanga bikunda ndareba ndimo ndareba mu ruhande rwarigo rwose ndareba icyiza nkabona n'ikibi n'ibibi birahari nk'uko umugaragu w'Imana Theo yabivugaga birahari iyo tubonye hari abantu ubumwe bwa ubusabane reka nihereho nk'umukozi w'Imana ubusabane n'Imana bwara navuga ko bwabaye nk'ubujegajega tubona ko hari abasubiye inyuma abana babashaga kuba barimo gukora hariya akazi bakaza mu Imana bakaza bakarushaho kwegerana n'Imana uyu munsi ibyaha byaragwiriye byabaye byinshi kubera akazi kagiye kagira gute kava hari akazi kagiye gatakara umuntu akagenda akicuruza kugira ngo abe yabasha kugira gute kubona ikimutunga erega nubwo twavuze ngo ni muri lockdown ariko abasambana bakora ibyaha navuga ahubwo byariyongeye ntimuvuge ko byahagaze ahubwo byarakabije too much abantu barasambanye abantu bakoze ibibi umuntu winjizaga n'ubundi yakomeje gukora akazi ke ibyo ngibyo ni ibintu bibera mu ibanga bakomeje kubikora mu mabanga nuko abanywa bakomeje kwinywera ntago bavuga ngo inzoga n'ubwo tubari dufunze baranyoye hari aho ugenda ugasanga bakinze umuryango ariko bakanywa bagakomeza bakinywera donc ibyo nabyo ni ubusabane n'Imana nicyo nshaka kuvuga urumvishije ariko nanone wa muntu waryaga avuye kuzunguza agataro wa muntu waryaga avuye kwikorera itafari guterura itafari nubwo leta yatanze ubufasha
sukuvuga ko buri muntu wese bwamugezeho aho ngaho twaba tugiye kubesha kuko hari nabo twajyaga tubona baza kukomanga ku bipangu barimo kuvuga bati mumbabarire mumpico ngaburira abana ndabazi baraje benshi ariko si ukuvuga ko hatari hari nabo ubufasha bwagezeho cyangwa se wenda ntibwabakwira reka tuvuge ko habayeho gusaranganya ariko noneho hari abantu babuze iki ndibuka hari umugabo waje wanjye yikenyeye niwe wambyukije yikenye yayahambiriye ikintu mu nda icyo kintu cya umukozi aravuga ati none se ati reka mbwire nyiri urugo araza arankomangira ati hari umuntu hano ushonje rwose arimo arasukuma arasukuma ndabyuka ndarindije ndamaze ntise niki baguhese ku muceri uhari baguhese ku kawunga gahari ati hoya ati nimubanze mu ndamire ndapfuye urumve ari umuntu w'umugabo desore noneho ndangije ndababwira nti mugende mufate icyayi mana yaragize neza kuduha umugisha w'amata nti nimuhe muhe icyayi n'umugati noneho mubanze mu muramire murebe bya bindi abana bati ibyana bari gufata mu gitondo babyutse ni mubimwe habanze aramira umubiri hanyuma tunamushakire icyari butware mu rugo ashire nabasize mu rugo so ibyo nabyo biragaragara ariko none icyo gihe nabyo ubufasha bwaratangwaga leta avugaga ko irimo gutanga ubufasha irimo kandi twaranabibonaga ku mudugudu ariko none habaye erega ikintu gihibaye hari nibyo hari nuwo kirenganye navuga ko hari uwo mu mudugudu bavuga baturishoboye bitewe n'uburyo ni wenda nahuba bitewe wenda nahugira gute ibyo hari nabatonganiye ku kumazu umuntu roni umuntu ukodesha inzu akavuga ati ati murayama ati nta kuntu mushobora kuba mucanya makara ati nta kuntu mushobora kuba mukaranze wenda n'urutoryi bakaranze wenda ni karoti ni kabeji bakaranze ariko warimo ati bakaranza akanyama bakaranza iki inyama zateranyije abantu zateranyije Land Road n'umukodesha so icyo gihe abantu baratonganye bwumvikane babuje batabantu barariye abandi barancuza abandi twagiye tubibona aho twabonaga abantu bakinnye ubu status umuntu ari hejuru nkaha hejuru iki gipangu harimo kureba ngo arimo kureba umupangayi we ngo arebe icyakaranze icyatetse so icyo kintu cyazanye nanone ubwumvikane buke ku bantu rero babandi uriya muntu wajyaga nawe umufundi nawe byaramubangamiye nubwo wenda leta yageza ikavuga ite yavuze iti tumugaburira icyo gishyimba ariko wenda aravuga ati nakoreraga ibihumbi byanjye bitandatu ngira ngo umufundi ageze ku bihumbi bitandatu ku munsi umuyede ni ibihumbi bitatu cyangwa bine ati nazaga nkaca ahantu nkigurira icupa cyangwa se nkarya icyo nshaka donc ibyo ingaruka zaraje zirahari ni nyinshi amashuri nari ngiye kuvuga kugenda ntavuze ku mashuri ikintu gikomeye uburezi kumva abana uyu munsi bari ngo abana bafite ubushyuhe ngo izo ndirimbo z'isi ntabwo njya nziririmba imana imbabarire kandi namwe mu mbabarire sinjya nzimenya izo nzi n'iz'imana nizo nakuriye muri Sunday School abana bari ku mateleviziyo naragerageje abana nk'abana b'iwanjye ibyo ntibari babizi ariko uyu munsi bari iyo ninjiye mutuzanire katunizi mutuzanire kariko mutuzaye turagira ngo turebe kuri BTN BTN sinzi ikintu kigezweho muri Prime TV nibebaho ngira myumva n'abana ngo turebe ngo ibi n'ibi hajeho ibintu bye donc ubona ko aho kugira ngo yirukire mwikaye nubwo wenda birukiramo tubagiye tubabwiye nabi tubashyizeho igitsure ariko ubona ko hari nibyo byabwenge bagiye bagotomera biturutse kuki ku ma social media bakabigotomera abari bwo bwa bushyuhe wagiye ubona ukumva abakobwa babateye inda abangavu babateye inda ukumva abantu hari aho twagenda ugasanga abantu bari mu gatsiko twagiye tufatanya n'inzego z'ibanze abana bari mu gatsiko b'urubyiruko barimo gufutera batanagitinya n'abantu donc izo ngaruka zirahari nyinshi hari ibikorwa remezo byadindiye izo ngaruka zirahari ngira ngo leta ifite abasesenguzi babihemberwa ibyo barabizi wenda hakumubavu TV twavugaga ibyo twagiye tubona nubwo tutabirangije nyakubahwa rero tewo birahari ingaruka mbi zirahari reka n'ubukungu bwaradindiye umuntu wari ufite iduka rye nk'umuntu wari ufite amakwe tubavuge abo ngabo tubavugire umuntu wari ufite ubukwe yaratanze amafaranga kuri sare urumvishije kandi sare nayo igomba kuyakoresha ibifite igenamigambi ryayo ba nyiri sare ba nyiri amajaride gadeni
urumvishije abo bari bafite igena migambi rya bwenda bakoresheje amafaranga hari nka jaride yaragezweho arimo arimo kugira gute abafite bishura bakavuga ukayishura jaride mbere ya meza 3 kugira gute uyu munsi bakaba barafunze icyo gihe urumva ko hari ingaruka nyinshi ku muco wacu ziko uyu munsi ne batubwira abantu 30 ziko mu muco wa kinyarwanda umuntu wo bagufite ubutunzi yanezezwaga no gushingira umwana we akanezezwa nuko umuhungu wagiye kumusabira akamukwera bakamuherekeza abaturanyi base babo banyirasenge kuba bafite banyirarume basekuru banyirakuru bashiki babo basaza babo bakuru babo barumuna bose bakagenda umuntu ufite ubwo bukwe akaba yabazi kimasa hariya barimo barakirya imiryango iteranye nico ki ndabutashye ndu musaseridoti nico kintu gikomeye tubona mu makwe y'ikigishye ubona abantu umwe yicaye hari undi nagapfukamunwa undi yicaye hari nagapfukamunwa byabangamiye umuco wacu nubwo wenda hari icyo byaje kuturinda ariko hari nibyo cyabangamiye kubona tutarimo kubona inzego zimwe na zimwe ziterana ukazibona kuri social media nukubera iki cyorezo murumvishije nukubera iki cyorezo ko erega kirakomeye bantu mudukurikiranye covid irakomeye dukuye kuri ninda nkanje nkayirinda rero te wabivuga ngo kuvuga menshi siko kuyamara ariko tujye dukomurusyo dukomene ngasira ibyiza birahari nibibi birahari nibintu bibiri aha ariko hari wenda nkari nkimpa wenda abanyamakuru hari giye abanyamakuru batugira ikizera abaturage tukakira namakuru menshi abantu baba batabwira abategetsi mwihangane kuba ngiye kubabwira ibi bintu n'abantu mukora inama munafata ibyemezo munasesengura iki kintu muzagisesengure mwahagaritse amashuri nibyo ariko hari amashuri tuzi yigisha imodoka izi za eto ekore abantu bazigamo n'abantu bakuru n'abantu bazi ubwenge n'abantu baba bagijeje imyaka y'ubukure murabizi ikintu izi kategori zitangwa mu byukuri iyo ugiye kureba ugasanga ugasesengura wibaza impamvu bashobora gufunga n'aya mashuri y'ama eto ekore kandi mu byukuri imodoka zigenda zitarigeze zihagarara niba imodoka zigenda bakaba bigishiriza mu modoka ubundi kuki batashyiraho uburyo aba bantu biporoteja nabo bagakomeza bagakoresha imodoka zabo bagakomeza bakigisha ko mu minsi iri imbere dushobora kuzahura n'ibibazo by'uko abantu batwara imodoka ariko badafite ibyangombwa bitewe n'uko bagiye bagira amarotari yo kubyiga ibi bintu byo ntago mwabisesenguraho mukareba icyo mwabikoraho ko ari abantu benshi bari mu maeto ekore batugejejeho ikibazo ndetse banadusaba kugira ngo tubibavugire tubasabire uburenganzira nabo babe bakora kuko ntabwo byumvikana neza ukuntu umuntu uzi ubwenge ukuze wenda abana bo mu mashuri asanzwe baravuga bati ni abana batoya bakunda no kwisanzura bakagira ariko umuntu ujya gufata icyemezo cyo kujya muri eto ekore ni wa muntu mukuru ubwira uti ambara agapfukamunwa izo zikaba inshingano za ba nyiri ibigo uwo basanze tuba nk'uko bagenzura amabutike kuntu bakora kuntu bubahiriza amabwiriza sorry akaba ari nako bagenzura aba bantu baba bari muri ibi bigo bakoramo ibi rero niho ahandi bazavuga bati ariko abantu badufatira ibyemezo bita ku byemezo by'umuturage uciriritse kuko abo bantu bafite amaheto ekore ntekeza ko nta buryo buhari bwo kubafasha ngo babe bibeshaho tujye muri Rusizi twambukira Rusizi kugeza ubu ngubu urabizi ko Rusizi kujyayo sibyo kugenda imodoka yawe uri private nibyo byemewe ubu ngubu niko amabwiriza avuga ndetse n'imodoka zitwaye ibyo kurya cyangwa se zikoreye imizigo yindi y'ubucuruzi ibyo byo biremewe kujya muri Rusizi ariko kugeza kuri ubu ngubu Rusizi nayo iracyari mu kato abantu bariyo nabo bakeneye kuba bagira gute bakongera bakisanzura bagakora neza nkuko bisanzwe mu byukuri nabo hari utekereza kuko izo ngaruka zose ingaruka zo kumara igihe abantu badakora zirahari kandi ntagari z'igihe gitoya n'iz'igihe kirekire buraya uko umaze igihe udakora ni nako igihe cyo gusonza nacyo kiyongera kiriyongera ibyiza rero birebwe abaturage abafata ibyemezo bakabireba nkuko basanzwe babikora mu nyungu za rusange z'abaturage no kugabanya ibibazo tuzahura nabyo nyuma kuko byanze bikunze bizaza nubwo hari kuvuga ibyo recover fund icyo kigega nago kigera ku bantu bose hari n'abatazamenya ibyo ari byo wenda batanamenya n'amakuru neza nyamara wenda recover fund byarabagizeho ingaruka bari bakuye kubijyamo bakabikora ariko noneho harebwe icyakorwa ese niki kugira ngo ibi byemezo n'izi ngaruka mbi zishobora kuzagwirira abaturage mu gihe kiri imbere ibi bintu
babikora hiki kugira ngo bigende neza abaturage bo rero icyo bagomba kumenya nuko uko dukomeza kugaragaza ubumenyi buke ya mukubahiriza aya mabwiriza no kutumva neza abari ko mbivuga ni nako bikomeza kudukururira ibyago byo kutuzanira izindi ngaruka tuzabana na zigiye kiri imbere ni byiza ko rero abantu bakurikiza amabwiriza hanyuma leta nayo igakora ibyo ugomba gukorera abaturage bayo birimo gukwirakwiza ubwo butumwa ariko kandi hatarimo kuvuga ibintu nanone bituma abantu batekereza cyane nk'ubu ngubari ikintu cyari kimaze iminsi rwose twakivuzeho cyari kiryanye cyari kibabaje kubona abantu bagereza isaha saa 10 nimwe batangiye gukuka imitima bameze nk'abantu badafite ugasanga noneho umubare tugiye kugira wica abantu bicwa n'impanuka ugiye kuruta abicwa na corona urumva ugasanga ukibaza se ubundi iki cyemezo cyaje kugira ngo bigende bite ako turashima ko byahindutse ubwo na saa 3 nabo bayitekerezeho ubutaha ku yindi nama izaba mu minsi 15 basha no kuvuga bati saa 5 cyangwa se akavuga bati noneho dufunguye imirimo iyi ngiyi reka tugire iki kiganiro rero twari tugikoze mu rwego rwo kugira ngo tuganire nk'abantu babiri bari kujya impaka ariko bashobora kugira abandi bantu babari inyuma batekereza kimwe njye nari ku ruhande rwo kuvuga ngo ibintu ntibyagenze neza nakoresha amagambo akakaye ashobora kuba hari abantu yakomeretsa ariko nta muntu agambire gukomeretsa ahubwo nashaka kumvikanisha message yanjye nisegure hari abantu batwara ibintu ku bintu bitari kuburyo niyo umuntu ari kubisesengura usanga bashyiramo ngo umuntu ngo ari ni negotiationiste n'umuhakanyi ugasanga niko babifata ariko ntago ari uko nguko ibintu tuba turi gukora ni ukwigisha abaturage ariko dufite inzira nyinshi hari metodoloji nyinshi hari uburyo bwinshi tushobora kubikoresha kugira ngo twumvikanishe ibintu turi kuvuga ni muri ubwo buryo rero dushobora gukoresha imvugo ahanini zikakaye kaba ariko tuzita abantu bumva ko zitanavuzwe zitanavugwa ariko nta muntu twatutse nta n'uwo dushaka gusesereza kandi uwabyumva nabi wese atubabarire ibi bintu tubikora ku neza nta muntu uba wadutumye ngo tubikore tubikora ku bw'urukundo tuba dufitiye abantu n'igihugu muri rusange rero turabashimiye cyane kandi tunashimire Reverend Rwema Nins Fidel turagushimiye cyane ku bwitange bwawe wagize kugira ngo uze tuganire kandi n'abadukurikiye mwese mwibuke gukora subscribe kandi ndanabashimira cyane nzi neza ko ari n'abadukurikiye ariko batigeze bakora subscribe namwe mwayikora hanyuma waba ufite ikibazo cya email ukoresha abantu baravuga ngo dutangaza inkuru zikakaye ngo zitavuga rumwe n'ubutegetsi ibyo bintu nta kintu bitwaye muri demokarasi ntacyo bitwaye twebwe tuvuga ibintu uko tubyumva ariko tugendeye ku mahame y'itangazamakuru ntabwo dukora itangazamakuru ryicengeza amatwara nk'uko abantu babitekereza ibintu byose dukora n'ubigenzura uzasanga tugamije kwigisha abantu no kubereka ko bafite uburenganzira bumwe na bumwe cyane cyane ingingo ya 38 mu itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda itegeko riruta andi mategeko yose rikwemerera kuvuga icyo umuntu ashaka kandi ntahorwe igitekerezo cye ntanabizire nubwo hari igihe ushobora kumva ngo hari uwazize ibitekerezo bye abo ni abantu n'ubundi baba bagifite imitekerereze yo hasi baciye mu madirishya bakaba bakinjira mu buyobozi imitekerezo yabo itari ku rwego rwo gutekereza neza ku buryo bumva neza amahame ya demokarasi hari abantu baciye mu idirishya bagiye binjira mu buyobozi baciye kuri bene wabo baciye kuri ruswa batanze ngo babone ubuyobozi ariko badafite competence mu byo bagiye gukora abo bantu rero niba uzasangana ya myumvire yo kuvuga ngo umuntu ngo tewe ngo yatuvuze kandi ibintu navuze ndabira numvikana wahubwo wakabaye unabikosora nanaguhaye n'amakuru kuko twebwe tuvuga ubundi akenshi itangazamakuru tuvuga ibintu twabwe n'abaturage baba duha amakuru menshi ku buryo mwe banatinya no kubabwira b'abayobozi rero nimujya mutwumvana amakuru nshima ko mutangiye kujya muyakurikirana kurenza uko mukurikirana uwayavuze ibyo bintu rwose bizaduhesha amahoro na ya manota mwabonaga zero nta muntu w'umugabo nta muntu wagiye mu ishuri batangiye menerivare bahaye buri kimwe cyose wabonye zero uwo nguwo rwose burya kumucisha akanyafu nta kibazo rero twebwe nta kanyafu dufite tubabwira nyine aho intege ziri nkeya kugira ngo abantu bazikosore ibintu bigende neza hanyuma rero pastor wenda wababwira ijambo rya nyuma tukanasoza ya nashima ko ikiganiro tuganiriye gishobora kuba gisubije ibibazo hari uwavugaga ati cyakoze nabi iyi lockdown yakoze nabi none akaba yabasha kuba amenye ngo hari n'ibyiza
yakoze nuwaruzi ngo ibi birimo gufatwa barimo kubihakana bavuga abone ari muri kote yo kwemera ibyiza gusa ariko yabashije no kumenya ko hari nibibi koko byabashije kuba biriho donc imana iguha umugisha umubavu tv imana ibaho umugisha ihe n'umugisha babakurikirana kandi ababona muri sense cyangwa se muri contexte y'ubuhakanyi cyangwa y'uguhakana abo ngabona nababwira ko atari byo se ko atazagira bavuga bagira nta muntu utagira umuhaka hatazagira n'uvuga ko kuko uri mu bantu maze kubona ahubwo bafite ikintu cyiza bakora cyo kuvugira abantu cyo kugaragaza ibitagenda neza ngo wenda bibe byakosorwa gusa imana igi guha umugisha Theo imana igi guha umugisha abantu bagukunda kandi n'abagushyigikira imana ibaha umugisha guha umugisha ahubwo nagasabye n'inzego zitandukanye nabo zireba kuba bana gufasha ukubaka ikintu gikomeye kubaka sale kubaka studio ikomeye niyo wayikodesha ari kuko ufite ibintu byinshi kandi byiza byubaka igihugu byubaka umunyarwanda byubaka patriotisme imana igihe umugisha bene data uyu mugabo Theo mumukunde mukurikirana ibiganiro bye kuko nzi ko ntago bibogama bwose nabonye utabogama nabonye utajya kuri ibingibi ngo uvuge ngo njyewe ndabahangaha oya nabonye uvuga ukuri niko kukurimo kandi ko kukuri kuraryana hari igihe ukuvuga umuntu yashakaga wenda ikinyoma se w'ikinyoma ni shitani ubwo rero shitani akavuga ati yabeshye oya imana ntikunda ikinyoma ikunda kuvuga ukuri bashumba nimugerageze turebe cyo ikiganiro muryo tujya tugana mbone n'umusilamu mbone n'undi mupastor aze twicarane tuvuge kubitagenda neza haba mu itorero ni naryo dushinzwe mu murimo w'Imana tuvuge duti ibi bintu ntibigenda neza banira ikintu burya amaherezo ugera igihe ukabugera ku ntego ukagira ku musaruro mwiza umusaruro dushaka ni kubona abantu babayeho bishimye niyo ntego y'igihugu cyacu kubona urwanda runezerewe kubona abanyarwanda baneze nubwo wendizo nshingana tarizo twahawe atari wo muhamagara imana yaduha ariko muhamagara imana yaduha ni mugari nzasaza ndi reverandi nzasaza ndi pastori ndumuvuga butumwa ariko umuntu wari uri muri position runaka hari igihe awuvamo bikaba birangiye ibye ariko njyewe icyo mana yampamagariye ni ukukomeza kuvuga ukuri no kugaragaza ibikorwa byanjye byiza imana ijye ibinshoboza sinkage ansikamirwa n'umwanzi satani kuba yanshuka akankoresha ikintu kibi rero igihugu cyacu cyatubyeye turagikunda imana ibaha umugisha abayobozi imana ibaha umugisha igihugu cyacu igihe umugisha abanyarwanda ibaha umugisha abari hirya abari kure abari muri diaspora ndabizi ko mukurikirana umubavu tv imana ibaha umugisha urakoze Theo kudutumira ya ndanagushimiye cyane pastor Rwema urumwe mu bapasiteri bakeya muri iki gihugu nawe namaje kubona ko kunda ukuri bitandukanye cyane n'abandi ariko wenda nabo bafite ubundi buryo bafatamo ibintu ushobora kuba wenda ari we wagize ishyaka n'umuhati byo kugira ngo ubigaragaze buriya yo jyewe umuntu uwo ari we wese wavuga ngo ari mu nzira yo kurwanya akarengane mu nzira yo kugira ngo ibintu bikosoke bijye ku murongo neza njyewe rwose pe kandi mpora nabivuga pe abantu mudukurikira njyewe mujye mumfasha mu nenge mu nshime ibyo nakoze byiza ariko munanenge mumbwire mutaha wakoze nabi wagomba kubigenza gutya kuko ibyo bimfasha gukomeza nanjye kumva ko hari ibyo mbagomba kandi bibafitiye akamaro ibyo rero ni byiza iyo uri umuntu ugize wagutse mu bitekerezo uri ngende umudemokrate ntabwo ibintu byanjye mu buryo mbayeho ndisanzura mu bitekerezo ibyo rero ni hazagira ubinziza no kuba naragiye mu itangazamakuru byamfashije kugira ngo bwa buryo bwanjye bwagutse numva kuri njyewe mu bitekerezo numva ko umuntu atekereje nabi ubwo atekereje nabi ku mpamvu z'uko wenda amasomo namuhaye kugira ngo atekereze neza abaye macye kuri njyewe ariko niba atekereje neza okisawa ariko niba ntekereje uku akambwira ati hoya nanjye ibyo ngibyo ibyo ni byiza iyo debate icyo kiganiro kibeho abantu baganire
ni abantu baganira mu biganiro byinshi mukuramo ubwenge mukuramo ubwenge butuma mwiteza imbere ariko abantu bafunze mu mutwe no mu kiba gahora bafungiranya ahantu buriya yo tugwa muri lockdown ndakurahiye nk'amezi abiri sha bamwe mwari buje muturumbuka mukirukanka kabona umuntu aturumbutse mu nzara abati noneho ni munyici kandi harabo byabayeho igihe batari bagatangira gutanga ibyo kufa imfashanyo bwose hari ahantu natembereye baravuga bati twebwe tuje hano ku muhanda kuko mu nzu nta kirimo bamwe baranambwaga bati nsigaranye magafu kamwe ndi kuryaho izo ni interview nakoze mfite ziri recorded kuri YouTube zirahari mtakano kamwe nsigaranye ni nkarya hari ndapfa kamera nka wa mugore wo muri bibiliya Elisa ni se ni Elia yasanganyaga faka avuga ati noneho nako ahubwo genda ukavuga ukanzanye nako nkari genda ukavuga hanyuma ubundi turareba iki Imana iribuze gukora hari abantu rero batubwiraga naho tugeze bari baturumbutse mu ngo bajya hanze ubwo rero yabiyongera aho kundi kweze namwe murumva uko byari bugende so rero ibyo byose ariko iyo abantu babivuze bakavuga ukuri bakavuga uko bimeze hari nubwo arega nta muntu numwe utibeshya kwibeshya biri nomo ni ibintu umuntu afitemo muri we bimubamo umuntu muzima aribeshya kandi amakosa nayo umuntu wakoze sibyo mujye rero mwihangana mudukosore amakosa turabizi ko niba dukora tugomba no gukosa ibyo byo turabyiteze turanabizi mu byo dukora ni byiza rero ko aba bantu badufasha bakatubwira udukosa twakoze noneho kugira ngo dukosore amakosa kugeza igihe tuzabaho ibintu binogeye biri perfect nubwo atari bidakunze kubaho ariko birashoboka ko abantu babiharaniye byakunda abantu rero bashaka kwibeshya yuko batakosa batagira amakosa bakumva ko ibintu byose ari abatagatifu ari okay iyo mitekerereze iraciriritse nta nubwo iraciriritse reka mbahe urugero niba udukurikiye warabaye wa mbere mu ishuri mbwira ko buri guhera kuva mu mwaka wa mbere wigize wuzuje ijana ku ijana ntago bibaho na uwo muntu nawe uhari niyo yaba ari babandi bavuga ngo ni hari abantu bagira ubwenge bavuga ngo iyo ufite ubwenge bwinshi ku buryo ushobora kureba nko kuri iki gikuta abantu batureba aya magambo yose cyangwa ukava nk'ahantu ukajya nk'iremera abantu bose wibuka wababonye ubundi ugeze ku kigero cyo gusara uba ugomba gusara rwose ibintu byose ubifata bimeze gutyo urasana so rero niba waba ufite ubwenge bungana gutyo nta muntu n'umwe wigeze abo wambere guhera mu wambere kugera aho yagarukiye wagize amanota yose ngo aba yafite yose uko yakanganye bivuze ngo rero nubwo waba uri umuhanga byanze bikunze ugomba kwibeshya uko byagenda kose uribeshya so rero niba ibyo ngibyo tubyemeranyaho reka twemeranyeho ko n'abantu bashobora gufata ibyemezo bakaba banibeshya kuba rero batagira abantu babareberera kuko icyo ushoboye wowe pastor ninzi ntabwo aricyo tewongeye nshoboye ariko hari ibyo dushobora guhuza gutandukanya mu bice tukanabihuza tugakora ikintu kikaba cyiza kikagenda neza reka mbashimire cyane rero kuvuga menshi siko kuyamara kandi kurinda umuntu avuga cyane agahogomba ntabwo aribyo bituma ibyo twavuze byumvikana ahubwo n'amagambo yabaye makeya nabyo byumvikanisha ikintu neza turabashimiye cyane rero mugire ibihe byiza turabakunda mukomeze mudukurikire kandi mutwizere mwizere ibyo dukora tubibaha twizi neza ko ari byiza hanyuma niba mubona ari bibi mujye mudukosora.